indwara ya kanseri y'ibere n'iy'umura ni imwe mu ndwara zitandura ariko zihitana abatari bake hirya no hino mu gihugu. Igiteye inkeke ariko ni uko ubuvuzi bwayo buhenze, bityo umubare munini w'abayirwaye ugapfa nyamara byashobokaga kuvurwa ugakira. Ibi bigatuma ku bw'iyi impamvu ubwiye ko arwaye indwara nta kintu atekereza usibye urupfu. Ko tuzi ko iyo umuntu arwaye kanseri tumusezera. Urumva ku mukene ntabwo ashobora kubona izo facilities zose yakenera. Yagira kutabimenya akagira no kutabibona ngo abigerwe. Ashobora no kubimenya kuyirwara ariko nk'urushinge rumwe rugura nk'ibihumbi 200 ugasanga umukene ntiyabibona aho mu Rwanda. Nyamara nubwo bihenze hari bamwe mu bayirwaye bakayivuza kandi bagakira. Icyakora bemeza ko ubushobozi bafite iyo batabugira baba batakiriho. Mu mujyi abantu bahembwa amafaranga make nabo baragowe. Inshuri imwe ubugi bagukorera bagushyiramo serumu imiti y'uruvange rw'imiti ikugumamo iminsi 21 bayidutera rimwe inshuro imwe tukazasubirayo nyuma y'iminsi 21. Iyo uko guterwa uwo munsi ku muntu w'umuprive n'ibihumbi birenze 200 inshuro imwe wajyayo bwa kabiri 200 aho mu cyaro bo badafite inkango bagurishe badafite kabisa no kwemera urwaje nyina. Kuba kanseri itazwi n'abaturage bo hasi mu cyaro rimwe na rimwe bakayitiranya n'ibyo bita guhumana ndetse no kuba bakene bageramiwe bakazitirwa n'amikoro mu buvuzi bwayo byatumye ashyirwaho umuryango wigenga Verdiana Memorial Foundation uzahangana no kuzamura ubumenyi ndetse no gufasha abatishoboye maze bakoroherezwa mu buvuzi. Uyu ni senateri Ntakuri rya Jean Damascene umwe mu bashinzi uyu muryango wanitiriwe umubyeyi we Kanziga Verdian witabye Imana azize indwara. Nge mama wanjye muri 2011 hashize imyaka 5 yari afite imyaka 70 yishwe ni na kanseri y'umura kandi yeye nari mfite ubushobozi bwo kugira ngo mufashe kugira ngo muvuze yitabe Imana neza atababaye cyane hanyuma nyuma yo kuganira n'abandi bantu kumvikana ko twashyiraho fondation yo kurwanya kanseri ariko twibanda cyane ku bagore baturuka mu cyaro ariko no mu mujyi kubera ko ubushobozi bwabo budahagije cyane. Tuzatangira tushyiramo ubujyanama dusangire ubushobozi n'ubwiyongera gatoya twubake icyo twita centre zo kusuzuma hakiri kare hirya no hino mu Rwanda. Mu mwaka w'2012 habarurwaga umubare w'abantu 8,833 barwaye kanseri, muri bo 29% bari barwaye kanseri y'umura naho 12% bari barwaye ibere kandi muri uwo mwaka wonyine iyi ndwara yishe abagera ku 6,681 barimo 24% bazize iy'umura naho 9% bazize ibere. Bivuga ko uko uyu muryango uzabona ubushobozi ariko uzarushaho kugoboka abatari bake.